byashoboka cyane ko nuba uri muri umvi no nkuru ushobora kugira ngo irimo amakabya nkuru cyangwa se ushobora kugira ngo ni nkuru mpimbano gusa na makabya nkuru na yangaya na makeya arimo ago ni nkuru yukuri ku myaka ya 12 yonyine y'amavuko amaze kugira icyiciro cya gatatu cya kaminuza master's degree mu bijyanye na physique ubugenge amazina ye nyakuri yitwa Simon Laurent vutse mu gihugu cy'Ububiligi avukiye mu mujyi wa Ostend hari ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2009 ababyeyi ni Alexander Simon na Lydia Simon abose bakora ubuvuzi bw'amenyo na ba dentist kugeza magingo aya ngaya uyu ni umwana wa mbere ubashije guca agahigo akarangiza icyiciro cya gatatu cya kaminuza afite imyaka mike cyane ku myaka 12 ko arangije icyiciro cya gatatu cya kaminuza mu Rwanda iyo umuntu yize neza abasha kurangiza icyiciro cya kabiri kizwi nka bachelor's degree afite imyaka 23 uwo ni ku mwana wize neza mu gihugu cy'u Rwanda ariko ku myaka 12 yonyine y'amavuko afite icyiciro cya gatatu cya kaminuza master's degree